ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze wewe semo kubana natwe kwibutse ko ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda Kigali mu Rwanda inkuru nziza atashye mu banyarwanda benshi barishima abandi baririmba insinzi nyuma yuko ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority gitangaje inkuru y'umunezero mu banyarwanda niki kintu Rwanda Revenue yatangaje cyateye batandukanye kunezerwa mbese niki ubundi bwabuze butandukanye bwaba busobanura kuri ibi ngibi umuyobozi wa Rwanda Revenue hari byinshi cyane yaganiriye n'itangazamakuru mu kiganiro kirambuye dufite hangaha ndetse na uri buze gukurikira icyakora icyo tugusaba no kwagumana natwe ukareba buse kino kiganiro handitse jambo subscribe cyangwa abone harebe amazi ukandeho n'akazogera kahaza ugakande urebe wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora nimero ya mbere kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi reka twitse gato ubundi tuze tukuvira mu zindi muzingo iby'amakuru yumvikanye mu Rwanda akanezeza abatuye n'abatuye hanze yarwo iri ni byoshakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu gihe abantu batandukanye bakomeza kugaragaza guhangayika ndetse no kwikanga kubera imisoro bamwe bakemeza yuko imisoro iri ku rwego rwo hejuru ruhanitse ariko abandi bakavuga yuko ahanini ikibakanga gishingira ku mande bacibwa iyo umuntu yananiwe kwishyura cyangwa se gusorera ku gihe umusoro icyakora kandi nubwo ibi ngibi bitangazwa kuri ubu ngubu inkuru y'umunezero yatangajwe ituma abatandukanye bongera kubyina insinzi abandi bavuga yuko igihe u Rwanda rugezemo ari igihe kinejeje ndetse cyorohereza buri wese ariko by'umwihariko abashoramari n'abandi bose bafite aho bahuriye n'imisoro ibi aba baturarwanda babivuze nyuma yuko Rwanda Revenue ivuze yuko ikuriyeho amande ndetse n'ibihano byari byarafatiwe abatinze kudekarara cyangwa se kumenyekanisha umusoro guhera mu kwa gatatu k'umwaka wa 2022 ibi kandi bisobanurwa neza ndetse bikemezwa n'umuyobozi wa Rwanda Revenue mu kiganiro agiranye n'itangazamakuru na bagenzi bacu bo kuri arabiye cyangwa se radio y'igihugu babitangaje yagira ati murakoze mu minsi ishize guverinoma y'u Rwanda yafashe icyemezo cyo gushyira igorora mu by'ukuri abafite ibirarane by'imisoro abafite imisoro batishyuye mbere y'umwaka 2023 kugira ngo bimenyekanishe hanyuma bavanirweho ibihano ubundi babiteganijwe n'itegeko ndi kumwe na komiseri mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Bizimana Rugani Ntwari Pascal komiseri mukuru tubaha ikaze murakoze kugira ngo leta igeraho ivuga iti twari dusanzwe duhana abantu tukabaca amande kubera ko batatanze imisoro yabo ku gihe uyu munsi twaba tubashyize igorora tugiye kuborohereza birashingira kuki hari ikindi gitutu kibariho ntabwo bigiye guhonyora amategeko murakoze nkuko mwabivuze hari gahunda leta yafashe yo gukora amavugurwa anyuranye cyane cyane harebwa icyatuma abasora boroherezwa mu gutanga imisoro ngira ngo mwabonye umunsi yashize amategeko anyuranye ajya avugururwa ndetse n'ibipimo by'imisoro biragabanuka ni muri iyo gahunda rero no kugabanya ibihano nabyo byaje mu itegeko ngo hari itegeko rigenga imisoreshereze hari itegeko rigenga imisoro ku nyungu hari itegeko rigenga umusoro kuyongera agaciro rero mu itegeko rigenga umusoro ku nyungu niho hateganyijwe ko abantu bashobora kuba nta musoro bishyuye hashobora kujyaho gahunda yo kuvaniraho ibihano mu gihe bimenyekanishije ku bushake rero nta gitutu gihari ni imigenzereze myiza ngira ngo yewe nyina bitonye uko kuzana ubumuntu umisoreshereze buriya abantu benshi bahora batinya kumva bagwa mu bibazo byo kudasora ku gihe kubera yuko ibihano biba biremereye bikanatuma uwakazanye umusoro atabuzana niyo mpamvu rero ngira ngo muri iyo mavugo yabaye leta yateganyijwe ko hashobora kugenwa igihe runaka cyiza rimwe na rimwe atari buri gihe kugira ngo umuntu wese wumva hari umusoro atazanye yimenyekanishe awishure ariko ntahanwe ubwo tujye tuvuze ibihano ni za amande n'inyungu z'ubukererwe niyo mpamvu rero ngira ngo mwabonye ejo bundi itangazo rya ministre w'imari n'igenamigambi aho yavuze ko guhera itariki 22 z'uku kwezi
kugeza 2022 kwa gatandatu umuntu wese wumva afite umusoro atazanye duhereye muri 2022 gusubira inyuma yakwimenyekanisha ku bushake akawutanga ndetse ntacibihano ibyo rero nanone buriya ni nabyise ko birajyana n'imigenzereze mpuzamahanga kuko Rwanda mu gihe turushaka kugira ngo dushishikarize abashoramari bo hanze kuza u Rwanda rugusinya n'amasezerano n'ibihugu binyuranye kugira ngo abantu bajye baza gushora imari mu Rwanda ariko ntibasoreshe kabiri turi no gukora n'amasezerano n'ibihugu kugira ngo nibura tujye duhanahana amakuru mu kijyanye n'imisoro bivuga rero ngo ubu ngubu tujya dufungura amarembo yo guhabwa amakuru mu bihugu ku bantu baza gushora imari mu Rwanda kimwe nuko n'abanyarwanda bajya gushora hanze bashobora gutuza amakuru kuri abo banyarwanda iyo rero nta banga zongera kubaho byo kutamenya amakuru ni amategeko mpuzamahanga tugiye kugenderamo tukaba tugira rungu abantu bose baje mu Rwanda wumva ashaka kuba yewe ari umwere mu bihe bizaza imbere ya yatanga hakiri kare kuko dushobora kuyasaba mwabufite ikigeranyo cy'abantu barebwa no koroherezwa kwishyura iyo misoro bare baragize ibirarane ariko umuntu akanibaza akavuga ati ese bizakorwa bite birareba iyihe misoro ubundi ikigereranyo ibara ndareba mu gihugu bwabyo ubuyo tureba hari abantu barenga ibihumbi hafi 50 by'abantu tubona bafite imyenda y'imisoro ariko yabaye myinshi kubera ibihano n'inyungu z'ubukererwe abo bantu bose urabona ko no gukora business biri kubagora kubera yuko bwose barahangayitse ntabwo byabura kutakeka ko hari ibindi benshi bari muri icyo cyiciro nabo bakeneye kuba mu by'ukuri bavanwaho ubwo busembwa n'abakeka ko bagira ngo mubamenye ubundi mubahane tubahane kandi mu by'ukuri ngira ngo nkuko mwarimu bivuze itegeko ryarabiteganyije ni itegeko kuwazanya amakuru kudahanwa ubwo rero ntacyo bakwiye gutinya tuzagenda dufite ikoranabuhanga naryo rihari ubu twashizeho by'ukuntu abantu binjiramwo noneho akagaragaza ibyo asabwa ubwo byamara kwishyura muri system twe tugafata ko umuntu yamenyekanishije kandi agahabwa n'igihe cyo kwishyura turateganya ko ushaka kwishyura twamuhereza uwimenyekanishije mu kwezi kwa mbere akishyura nibura 50% twamuha amahirwe yo kwishyura asigaye mu byiciro bitarenze 5 birareba ibihe misoro birareba imisoro ku mitungo utimukanwa birareba umusoro ku nyungu birareba umusoro ku nyongera agaciro urebye ni imisoro yose uretse imisoro yo muri gasutamo hanyuma rero tariki 27 ukwezi gushize nanone inama ya minisitiri yemeje iteka rya minisitiri ritanga ishimwe ry'10% ku muntu watse fakture ya IBM ndetse na 50% ku muntu utunze agatoki anyerezwa imisoro ibi birakorwa bikorwa bite bimaze kuzamura iki mu mitangire y'imisoro nkuko mwabyumvishe urebye byagaragaye ko ukoresha IBM ari ikintu mu by'ukuri gituma kubahiriza amategeko y'imisoro byiyongera ndetse n'umusoro winjira uzamuka kuva dutangiye gukoresha IBM nababwira ko umusoro ku nyungu bwawo wikubye inshuro 3 ndetse zinarenze umusoro ku nyongera agaciro wikubye nawo inshuro 3 ni ikimenyetso ko abantu bose bakoresheje IBM dushobora gukusanya amafaranga menshi ubwo ni uruhare rwa leta ariko IBM ifasha n'abaturage gutuma mu by'ukuri bacunga neza ibicuruzwa byabo haba ari stock no kumenya uko bagenda bacuruza kandi bikaborohera mu gihe cyo kumenyekanisha ibyo rero kugira rero ngo abantu bose bajye muri iyo gahunda twasanze ari na byiza ko abanyarwanda bagira mu ruhare ariko umunyarwanda wese ugize mu ruhare agomba guhabwa n'ishimwe niyo mpamvu nanone itegeko ryemeye ko umuntu wese usabye fagitire ya IBM irimo VAT azajya ahabwa 10% bya VAT bamuciye akayahabwa ate rero ariyandikisha dufite nanone ikoranabuhanga umuntu yiyandikishamo akaduha amakuru ye naho yifuza ko amafaranga yajya yahabwa noneho itegeko rivuga ko tuzajya tuyatanga buri mezi 3 bitewe n'uko buriya VAT hari abayishyura mu gihembwe hari abayishyura na buri kwezi ariko noneho ushobora no kujya ureba muri system aho amafaranga yabageze ku buryo wajya uyahabwa mu gihe cy'amezi 3 ariko turashaka n'akarusho kujya tuyatanga buri kwezi kuko buriya muri VAT hari abantu bayishyura buri kwezi hari n'abishyura ku gihembwe nta mpamvu rero mu gihe iyo baguciye
yaciwe n'umuntu yazana buri kwezi niba yayazanye uzajya uyahabwa ibyo bireba na 50 % kubatunza gatoki kunyereza no, no, ubwo n'abantu bayitanze batakugoye niba hari umuntu wanse gutanga inyemeza buguzi ya IBM itegeko riteganya ko umuguzi yemerewe gutunga gatoki Rwanda Revenue kaza ikagutegeka gukora fagitire ndetse ikagucana ibihano byikubye inshuro 10 wa musoro atarya guciye itegeko rero rikana navuga ko iyo mu muntu yadutunye gatoki 50% y'ibihano byikubye inshuro 10 byumvikane y'uwo musoro uyahabwa nayo agashirwa kuri ya konti yawe uzaba wabitwa birakoze yenda bitewe n'igihe ubu turavuga imyaka 30 ishize urugendo rw'igihugu igihugu kibohoye wenda waduha muri make ya ishusho kuko abantu bazi iby'imisoro bazi bitwa ba rujigo ubucuruzi bwo mu kirere aho ubona abaturage bagahanganya n'inzego zisoresha cyangwa se ntibigere no mu isanduku ya leta ugasanga gusoresha bimeze nko guhangana hagati y'abakusanya imisoro n'abayitanga mwatubwira uruhare rw'imisoro mu ishusho rusange y'igihugu muri imyaka 30 muri make navuga ko nimeye gushimira abasora urabona ko imyumvire yahindutse ku mpande zombi buri abarujigo barabakozi bo mu misoro kubera yuko bajyaga bikubira amafaranga ya leta ugasangakije ku ruhande ubu ngira ngo ni ibintu mu byukuri turwanya kandi nibwira ko binagaragaza umusaruro uva mu mikusanyirizo y'imisoro ariko nashimira n'abasora aho tubona ko imyumvire yarahindutse kuko abantu basigaye basora bibwirije kandi ukabona ko rwose bishimira ko ibyavuye mu musoro bibageraho kandi mu buryo bugaragara Rwanda Revenue itangira navuga mu 1999 target amafaranga yakusanyaga yari miliyari 59 n'ibice 5 umwaka washize aho navuga ko none Rwanda Revenue yakusanyije amafaranga agera kuri miliyari 2,199 n'igice kimwe murumva ko mu byukuri ari intera ndende cyane iyo tureba uburyo abantu bitabira n'uburyo basora ibyo rero bikaba uyu amafaranga yinjiye umwaka ushize yari hafi 50.18% ku ngengo y'imari rusange binangana hafi na 15% byita kuri GDP uyu mwaka turimo ubu ngubu tuzakusanya hafi miliyari 2,200 zirenga bizabigeze hafi kuri 52 miliyari 2 cyangwa ibihumbi 2 nako ibihumbi 2 birenga bizabigeze hafi 52% ngengo y'imari ya leta murakoze komiseri mukuru ikigo cy'imisoro n'amahoro murakoze kubisobanura umuduhaye Leonsi wabyumvise ko abafite ibirarane by'imisoro bashyizwe igorora ariko nanone wibuka kwakira kwaka IBM nawe azajya yinjiza mu mafaranga aturuka nyine kuri iryo shimwe azajya ahabwa kimwe n'utunga gatoki yinjiza 50% nicyo kiganiro twadufite reka tubashimire nyuma yuko uyu muyobozi atangaje ibi byose abatandukanye bagaragaje umunezero udasanzwe bemeza yuko iyi ari inkuru y'umunezero ndetse abanyarwanda bakwiye kwishimira muri rusange ariko kandi baboneraho akajya ko gusaba bagenzi babo batajyaga bubahiriza ibyerekeye kumenyekanisha umusoro ko bakwiye kubikorera ku gihe bityo uwo borohereje mu bihe bikomeye nabo bakamwoherereza akazi ndetse ibintu bikarushaho kugenda neza bityo abanyarwanda bakarushaho kuva mu bwiza bakomeza bajya mu bundi ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi masuka reba munsi y'ikino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone harebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande uraba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahuri nimero ya mbere ukuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahweba kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mukiri ibihe byiza kuri byose kandi tubifuriza ko mwahari ko kandi mugahirwa mugahaha kandi mukaronka nimugire amahoro ya nyagasani.